Murakoze, mazina yanjye ni Muteteri Jeanne, nkaba ndi umuforomokazi, nkaba nkorera hano ku kigo cy'urubyiruko, dukorana n'umushinga ADP mu ishami ryayo ryitwa CHAPS. Uyu munsi rero nk'uko bisanzwe tugiye kongera gukomeza kwihugura, uyu munsi tugiye kureba ku ndwara zitandura. Ese indwara zitandura ni iki? Ni gute wazirinda? Turatangira tureba indwara zitandura ni iki. Indwara zitandura ni indwara z'akarande. Akenshi zifata igihe kirekire mu kuzikurikirana, kandi izo ndwara ikaba umuntu atayanduza undi. Izo ndwara ziri mu bwoko butanu. Ubwoko butanu, bwa mbere hari indwara z'umutima ikunze kugaragara cyane n'umuvuduko w'amaraso. Umuvuduko w'amaraso ushobora kuba uri hejuru cyane cyangwa se uri hasi cyane. Ni ukuvuga ngo umutima uri gutera ingano y'amaraso wenda menshi ku kigero kigenewe cyangwa se make cyane ku kigero gikenewe. Urumva nutera menshi nayo azagenda ku muvuduko uri hejuru. Ikunze kugaragara cyane ni umuvuduko w'amaraso uri hejuru cyane. Akenshi ukunda kugaragara cyane ku bantu bakuze, bafite imyaka hejuru ya 60, ariko bitabujije ko n'abatoya bashobora kuyigira. Ikindi, ubundi bwa kabiri ni izifata mu buhumekero. Izo mu buhumekero ikunze kugaragara cyane ni indwara ya asima. Asima ni indwara ifata mu buhumekero, ikarangwa n'uko umuntu asemeka. Indi ya gatatu ni diyabete, ikunzwe kumenyekana ku izina ry'igisukari. Diyabete iri mu moko abiri, hari ubwoko bwa mbere hari n'ubwoko bwa kabiri, ariko ubwoko bwa kabiri nibwo bukunze kugaragara muri izo ndwara zitandura. Ubwoko bwa kane ni kanseri. Kanseri nayo ikunze kugaragara cyane ku bagabo, ni kanseri ya prostate. Naho ku bagore ni kanseri y'inkondo y'umura ndetse n'iy'amabere. Ubundi bwoko bwa gatanu mu ndwara zitandura ni indwara zifata zifata ubuzima bwo mu mutwe. Cyane cyane hakunda kugaragara agahinda gakabije. Ubwoko butanu rero n'izo ndwara zitandura dufite ziganje mu Rwanda. Ese wakwibaza uti indwara zitandura ziterwa n'iki? Ziterwa n'ibintu byinshi bitandukanye. Icya mbere ni ubuzima tubayemo. Ubayeho urya imirire idahagije, ntabwo urya ingano y'ibiryo ihagije, cyangwa se nta nubwo urya ibiryo byujuje intungamubiri. Cyane cyane tuzi nk'imboga n'imbuto ko birinda indwara. Akenshi rero iyo utafata izo mbuto cyangwa izo mboga, akenshi uba uri expose cyangwa se uba wakwandura izo ndwara ku buryo bworoshye, wazirwara ku buryo bworoshye. Hari kudakora siporo. Niba udakoze siporo kandi wenda se wirirwa ukora imirimo ituma wicara, ibyo nabyo bishobora gutuma warwara izo ndwara. Cyangwa kudakora siporo bikaba byatuma ugira wa mubyibuho ukabije. Umubyibuho ukabije nawe ushobora gutuma ujya kurwara izo ndwara. Ikindi, kunywa inzoga cyane, kutanywa amazi menshi, kutaruhuka bihagije. Burya tuba tugomba gukora, ariko tukamenya ko tugomba no kuruhuka. Umubiri uba ukeneye kuruhuka. Kunywa itabi, ibyo nabyo bishobora gutuma tujya kurwara izo ndwara. Ikindi ni nk'imyotsi. Abantu wenda bacana mu nzu, ugasanga iyo myotsi uko agenda ayihumeka ariganisha mu kurwara izo ndwara zataka imyanya y'ubuhumekero, nk'uko twabivuze nka asima. Ubwo rero murumva ibi bitera ni byinshi. Ubuzima ubayemo bushobora gutuma urwara izo ndwara. Turasabwa rero kwirinda. Mu kwirinda birasaba ko twirinda bya bindi bibitera. Niba wanywaga itabi ryinshi ni ukurigabanya. Ikindi, ukagabanya umunyu waryaga, isukari ukanywa iringaniye.
amavuta nayo tukarya make, tugakora siporo, tukirinda umubyibuho ukabije, tukirinda itabi, tukirinda mbese ibintu byose byakwangiza umubiri wacu. Ubuzima tugomba kububungabunga, cyane cyane nk'izi ndwara zitandura zo ntabwo ikurya. Akenshi dufite ingeso yo kuvuga ngo tuzajya kwa muganga ari uko wenda uri kumva uburibwe. Ntabwo ari byo. Byaba byiza ujya gukoresha control. Ntuvuge ngo uzarindira ko indwara ikurya. Izi ndwara zitandura zo ntabwo ari uko zimeze. Ntabwo iza ikwataka ihita igutera ububabare ako kanya. Irakwataka buhoro buhoro ikagenda yangiza umubiri, ijya kwerekana ibimenyetso yamaze kukurangiza. Niyo mpamvu turi gushishikarizwa kuzaga tujya kwa muganga niyo twaba tutarwaye, ariko tukajya gukoresha control y'umubiri wacu, ukagenda ukipimisha umuvuduko ukareba bihagaze bite, ukipimisha iyo sukari bihagaze gute, ukabaho uzi uko bihagaze, aho kugira uzagende byarakurenze. Mu gusoza kino kiganiro tugiye kurebera hamwe ibibazo bikunze kwibazwa ku ndwara zitandura. Hari abibaza batese izi ndwara zirakira? Igisubizo navuga ko izi ndwara zimwe zirakira, izindi ntizikira, ariko niyo yakira aba ari indwara y'akarande. Akenshi aba ari indwara y'akarande, niyo yakira igasaba igihe kirekire cyo kuyikurikirana. Biba bisaba ngo wivuze igihe kirekire, uhore mu marandevu kwa muganga. Niyo yakira bisaba igihe kirekire, ariko hari n'izidakira. Ikindi kibazo gikunda kwibazwa, hari abibaza atese iyi ndwara ifata n'abana? Yego, iyi ndwara ifata ingeri zose. Ishobora gufata abana, ishobora gufata urubyiruko, ishobora gufata abakuze. Hari urubyiruko rwiyumva rukumva ko rufite amaraso ashyushye, amaraso akomeye, cyangwa se abantu umuntu yabona ananutse akavuga ati ngewe ntabwo iyi ndwara yangeraho, ariko yakugeraho. Cyangwa hari bicara bakavuga ngo diyabete ngo ni iy'abantu banywa isukari nyinshi, cyangwa ni iy'abakire, ni iy'abantu babyibushye. Ntabwo ari byo. Diyabete ishobora no kuza nta n'isukari unywa, bitewe n'impindura yawe. Ubundi impindura ni inyama yo mu nda ishinzwe kohereza imisemburo igabanya cyangwa ikongera isukari. Ubwo rero ushobora kuba utanyweye isukari nyinshi, ariko iyo nyama yawe wenda irwaye. Urumva niba irwaye ntabwo izabasha kuregera ya misemburo ngo yohereze ikigero cya nyacyo cyo kugabanya cyangwa cyo kongera isukari. Ubwo rero aho ngaho uzarwara diyabete kandi atari uko wanyweye isukari nyinshi. Ni ukuvuga ngo rero birasaba ko twisuzumisha. Ntiwicare ngo uvuge ngo ngenda kennye ngo ntabwo diyabete yamfata, cyangwa ntabwo umuvuduko wamfata, ngo n'uw'abakire, ngo baba bariye inyama, ngo baba bariye amavuta. Oya, buri wese yamugeraho. Niba ari umuvuduko ushobora guterwa n'ibintu byinshi. Ushobora guterwa wenda nuko wariye amavuta menshi, ariko ushobora no guterwa wenda n'ikibazo cy'umutima ubwawo. Umutima ubwawo niba ufite ikibazo utabasha gutera amaraso ku rugero ruhagije, aho ngaho ushobora kwisanga warwaye indwara y'umuvuduko. Ubwo rero ntitwicare ngo twumve ngo izo ndwara ni iz'abakire, ni iz'abantu bishoboye. Twese biratureba, ari abana bato, ari urubyiruko, ari abasaza, twese biratureba. Niyo mpamvu ni ukuvuga ngo ibimenyetso byacu twabonye yuko bigaragara bitinze. Niyo mpamvu natwe tugomba kwipimisha tutararindira ngo ibimenyetso bize, kuko iyo bije biba bigeze kuri finali. Ahandi nutazipimisha ntuzamenya ko urwaye. Niba ari uwo muvuduko wenda n'urugero waje, uza buhoro buhoro ibipimo bigenda bizamuka. Hahandi noneho uzajya unagenda wumva urahagiye, wagenda akantu gato wumva urahagiye, ukagira amasereri, ukareba ibikezi. Aho ngaho uzamenye ngo ni umuvuduko, kandi aho ngaho uzatangira kwerekana ibyo bimenyetso ari uko bigeze kuri finali. Ipimishe rero mbere, kuko nutanipimisha bikagenda bikagera kuri finali, ni handi ujya kumva ngo umuntu ngo yarahagaze, ngo aranyerera, ngo aragwa, ngo yari yicaye mu biro, ngo arapfa. Aho ni hahandi umutima unanirwa, wowe ntuzi uko ufite, ukananirwa none ugahita uhagarara bitunguranye. Ubwo rero twipimisha hakiri kare. Izo ndwara iyo zimenyekanye hakiri kare haba hakiri amahirwe. Cyambere habaho amahirwe yo kwirinda, ko niyo ugeze kwa muganga bitarakurenga cyane, baguha
regime cyangwa se ibyo kugenderaho, imirongo yo kugenderaho y'ubuzima nyine kugira ngo ibyo bintu bisubire ku murongo. Niba wenda ugiye bakagusangamo umuvuduko, bakakubwira bati ujye urya umunyu mukeya, ugabanya amavuta, wongere amazi, wongere siporo, ibyo ngibyo iyo ubyubahirije ukabikora, ukaza gusubira kwa muganga bakagufatira ibipimo, bigeraho bigasubira ku murongo. Ariko iyo utipimishije, urumva nutipimisha ntuzanamenya ko uwo muvuduko wawe utangiye kuzamuka, bityo uzajye kubimenya byarageze finali no kubikosora bitagishobotse, hahandi uzaba ku miti iba indwara y'akarande, kandi wari ufite amahirwe yo kubimenya mbere ukabirinda hakiri kare.